No kwicuranga gutya rero mu buryo bwa finger style. Umunsi miza sinda wibagirwa na rimwe nahuye n'uwo mwana sinari muzi ni yaranzi turaramu Anganiriza neza yitonze ubwo bwiza bwe ntiyabureba yumvaga ko umuntu ari nk'undi mubajije akazina ke arambwira tumukobwa niyivuga mwizina Murire akazina ke maze aransekera Buramwirwa kubera ibyishimo Reka uwo mwana nahuye nawe Kugeza na n'ubu sindamubona zigeze muri eshatu wacurangamo iyo ndirimbo icy'ingenzi ni ukumenya amanota icurangwamo hanyuma n'uburyo akurikirana hanyuma nawe waforoma uburyo bwawe bwo kuyicuranga iva rero hano kuri do so indirimbo igenda hanyuma finger style yose washyiramo umunsi
aniriza neza yitonze arambira kumukoma niyivuga izina reka bihindukira ni ahanga uwamwa famu uwamwa zo yagiye fada ose cyama nongera kubona uwamwana fada ose cyama nongera kubona subscribing, liking, commenting, na sharing, ubundi ukora imyitozo biraza.